Umunsi wose ngenda. Ariko usigaye hari ikintu nibagiwe, ndaje. Waretse tukajyana. Oya, sigara gusa, ariko nari hafi, ari hafi. Ngaho ihute ntari. Ndaje. Umutwe ngo uranize. Mwana wanjye ari kuntera agahinda. Sinzi niba nabana n'umunsi nabona umwana wanjye. Sha, mfite agahinda byo. Si umwana wanjye aracyariho koko? Umwana wanjye koko Mana, igihe cyose kimaze ntaramubona. Yarababaye. Iwe. Yesu we, ngize ngo umwana wanjye ndamubonye Mana. Umudamu, wabaye iki? Waberetse ko umwana wanjye bamushimuse. Ubu sinzi niba yarapfuye cyangwa akiriho cyangwa baranamugize umugore. Uzajye kumurega. Ndaje njye kubarega pe. Wenda ndebe ko umwana wanjye bambomone. Ubu sinzi icyo Muri iki nakora. gihugu hari ahantu bagishimutara. Nanjye byanshobeye. Uzagende ku mupolisi bamurege. Ariko uzi ko iyo nama ariyo. Sha, Niyo. ndibuze kujya kubaza abapolisi, wenda ndibuze kubona umwana wanjye. Uzajye kubabaza. Umwana wanjye nzamubona koko? Icya mbere ni amakuru. Sha, kanze ahubwo. Gakobwa, ukambabariza mani. Namufashe kabisa. Si byose. Kumubabaza ni ngombwa, birakwiye kandi. Haguruka sha, uracaryamye? Ku Mana yanjye koko. Mana yanjye nyine yagabanya imikino. Si wareka kunkubita. Hano nta suku hari hano. Mushiki wanjye rero yarasaze. Mva. Aho umaze kubona wa Amakuru mwana meza warasaze. saza ganje. Nuko wishimye ra? Umwana wanjye ngiye kumubona noneho ndizeye. Mana we. Ubizi ute ko atapfuye? Ndabizi neza ko ntaco abaye umwana wanjye, muramurota arahari. Sha, kiriya gikobwa cyari gisa n'urwarwa Umwana n'ukuri. wanjye uramutuka rero. Nubwo ari umwe. Ntakudeha. Umwana wanjye ejo mwubaha. Ntabwo ari umwisengeneza wanjye, ariko sinabura ku cyari ikirara, ni ukuri gishobora kuba Cyari cyarara, ashobora kuba banaramushatse. Baramushatse, si byo ubizi. Kanze nimara kumubona uzabura kumubwira. Hajya ngo ugiye guhura. Ngiye guhura na Fande. Ni wa mufande bazi bose witwa Fande Munyana? Ehe, uwo. Ah, Uwo. kuva uriya we turamubonye. Turamubonye. Afande Munyana, sha, uriya ni ukuri kw'Imana. Arakaze. Sha, ndi guserebura. Ahubwo ngiye. Mureke. Ndeka nyine. Nuko bigenda ute bosi? Ndamubwira ngo iki ninkureke. Uzi ibintu ambwiye bosi? Yarababaye, yarababaye. Sha, mutwe uranyishe. Yesu we. Mwiriwe. Yego. Umeze mute? Tumeze neza. Ubu se ko hari ikibazo nari mfite? Ikihe kibazo? Nyine umwana wanjye yashize ukwezi baramushimuse. Kwezi bamushimiye? Ukwezi kose ndamubaza, ndamubona, yitwa Honorine. Honorine? Ariko Ntabwo ntaho umuzi. Ntaho muzi. Ni ukuri bimfashemo, umwana wanjye ndamukeneye. Kanze nzagira icyo mbikoraho. Ni ukuri waba ungiriye neza. Bakwita nde? Banyita Mukamana Goreti. Njye amazina yanjye banyita Afande Munyana, uri kubyumva? Okay. Ubona. Byuka se. Si wandeka. Mureke. Muri Reka hose. nyine. Ubu hano hari isuku hano. Yego. Njye nakubwiye ati izo mito turazijyana, uzajyana iwanyu. Hano nta wanyu hahari. Ngaho basi mbabarira. Wakoze iki? Eh? None ko mwanzanye hano? Bande bakuzanye? Mwebwe. Ako ntawuzuye. Si ubwo wandeka. Mureke si iki? Uzi ko boss wamubabaye? Reka nyine. Eh? Hano boss yararaka yambwiye ati mubabaze ku buryo budashoboka. Ibi bintu baga wigirishijwe ubundi umuntu kubi. Ndetse wa wundi muba muri kumwe ari. Inde? Uwo muba muri kumwe. Uramushinzwe. Uramushinzwe. Njye nakwica. Boss yaravuze ati tuzakwica. Ikoma mfite agahinda gakomeye cyane. Agahinda mama, ihangane. Umwana wanjye baramubuze. Baramubuze? Ngize wamfasha, naramubuze. Eh, baramubuze. Baramushimuye. Umaze igihe kingana iki umubuze? Hashize ukwezi. Kwezi. None se ko utabitumenyesheje kare? None se ko nari nkimushaka? Ahubwo ngira nyine ubibwira abandi bafande bagenzi bawe, wenda mwantabara umwana wanjye nkamubona. Humura, ubwo icyo kirego Ni cyagikurikirana. ukuri mwamungiriye neza. Nimero iza ubwo izizi nta kibazo. Nzabahamagara. Uzaduhamagare weho ntari duhora ku murongo. Nshana abantu hombaye. Humura. Wenda nasubizwa. Wowe muri ikibazo cyawe kirakemuka. Iyo.